garase ntabwo nzataha babyumvishe sibyo kuba wenda narigeze mwumva muri social media bavuga ko ngo yatwaye umugabo ibyo biragenda birarangira babyumvishe rero narindi gukora ikiganiro babyumvishe hari nindi kuyitambutsa kuri Savana TV show sibyo ngiye kumva numva Imana irambwiye ngo ni ntangaze ko garase yakoze ubukwe mwibanga babyumvishe ariko Imana irambwira ngo mubwire ngo nubwo yabukoze mwibanga kabihisha abantu babyumvishe Imana ntabwo ubwo bukwe yabubonye n'urwo rugo ntabwo irurimo Imana imbwira ko ije kurusenya irambwira ngo imyaka myinshi ni imyaka 3 rukaba rutakiriho rwarahirimo abantu bari gutera amabuye za garase bayantera amabuye se kubera iki none reka nkubwize ukuri nzavuga ibyo abantu bashaka ndeka kuvuga ibyo Imana ishaka nese reka nkubaza ko igihe kimwe nigeze kujya mu rusengero rumwe reka ndeka kuruvuga ruri hano muzabatsinda kandi urusengero ruzwi ni n'amatora y'ibikomerezwa ko banjyanye muri biro bakambwira batuvuga ibi nibi nagera ku ruhimbe nkavuga ibyo Imana yambwiye babaza ntabwo bazongera kuntumira ntabwo byababayeho nyine ubundi hari abantu bakoresha ibintu bita amarangamutima umuntu akumva ikintu kiravuzwe kandi Imana iravuze ate kwera ko nkunda garase akagufata nk'umwanzi akagutuka nge sinitaye ku bantuka wabyumvishe untutse nge navuze iby'Imana ishaka zeho mu Faransa aravuze ngo zeho nge nakoreye Imana rero sinakoreye abantu navuze iby'Imana imbwiye no kuvuga ngo garase Imana yamuhaye imyaka 3 urugo rukaba rutakiriho garase na Efrem nimba ari Efrem bari kumwe nge simbizi wabyumvishe nge kizima nuko Imana yambwiye ngo yakoze ubukwe mwibanga ariko urwo rugo Imana ije kurusenya witwa Claude yarayamu reka none tubasuhuze tubifuriza amahoro tubifuriza kugubwa neza mwe mudacogona ndetse mudahweba kubana natwe umunsi ku munsi twizere ko aho muherereye mumeze neza kandi mushima Imana niba utameze neza reka tukubwire ngo komera kuko uyu munsi hari gihe bari nabi ariko ejo bikagenda neza kubera Imana nge nitwa Zakari cyangwa se Bicyahe nk'ibisanzwe aho tumenyeranye kuri mikoro dushimira abantu barakanze subscribe ndetse udahwema gukurikirana ibiganiro byacu Imana imuhe umugisha dushimira abantu bari hanze y'u Rwanda ba diaspora abarunda abanyamurenge abaganda abakongomani abari Canada ubirigi South Africa n'ahandi henshi mudukurikirana tuvuge ngo Imana ibaho umugisha mu izina rya Yesu hanyuma imbere ya kamera tuba turi kumwe n'abatumirwa ngira ngo murabona umutumirwa turi kumwe imbere ya kamera ni umukozi w'Imana ni umugabo ukeye ngira ngo mubona ko bigaragara reka tumusabe abasuhuze Mwami Imana yacu turagushimiye uri umwami mwiza w'amahoro urarufana womegura itangiro kandi ukaba n'iherezo uri uwa mbere kandi ukaba n'uwa nyuma nta kwanjeje nta nuzaguheruka aka kanya duciye bugufi ntaba ari twe ahubwo izina ryawe ari ryo rihabwa icyubahiro rikumanukire gukora imirimo n'ibitangaza mwaka kanya ibiganiro bigiye guca kuyicano ntaba ari twe ahubwo ari weho ubigaragaramo kandi unatuyobore tuyoborwe nawe abadukurikiye bafashwe nabyo gusa twirukanye abadayimoni barupinze mu izina rya Yesu dufunze amarembo y'ikuzimu duhananuye ubwami bw'Amede n'abaperesi reka buri muntu wese dukurikiye yakira imbaraga z'Imana yakire kubohoka gusenga no kwacu gukora no kwa mu izina rya Yesu amen hanyuma rero iyi ni Imanzi TV ngira ngo dushimira n'abantu mwagiye mudushyigikira n'uyu munsi mukiri kudushyigikira aba subscribers bakaba bari kugenda biyongera rero mukomeze mushiremo akabaraga mushiremo agatege turebe ko hari aho twagera hanyuma inkunga zanyu zirakenewe Pierre rero Jean Pierre karano urakomeye ndakomeye abo kuri guseka cyane hari ijambo rikomeye uvuze naryo nditekerezaho uravuze uti ni Imanzi TV vuga ngo Imanzi ni ikintu bundi Imanzi bundi ni ijambo risobanura ikintu kitaragira ibindi bintu kiyandurisha si byose ikintu cy'umwimerere si byose rero
ngo bakunze b'Imanzi TV yo nica nikunda guca ibiganiro cyane cyane by'iyobokamana tuzana abantu bazima bashobora gutuma imitima y'abantu yeguka. ni Imanzi TV. Abakunzi b'Imanzi TV turabashuhuje, bakande subscribe, share, comment ndetse n'ibindi, ntacyo bitwaye, inkunga yabo irakenewe. Mbese ute muri iyi minsi? Muri iyi minsi meze neza, ndaho ndashima Imana kuko nakomeje kuvuga ko indinze kandi mpagazeho, ndumva nta kibazo. Uko biri biraruta mbere. Biraruta mbere. Uko biri biraruta mbere. Hanyuma muri iyi minsi itambutse ndavuze kubona ubuhanuzi watambukije bwaciye kuri channel imwe ntari kwibuka neza, ariko ubuhanuzi bwari bukomeye. Ndavuga nti nzagushaka tuganire umukozi w'Imana. Hari n'ubundi buhanuzi wigeze uhanura ngo sinzi abo wari uhanuriye babwira ko hari ibintu Imana igiye gukora, ntabwo ubwo buhanuzi buratambuka kugira ngo niba byagiye binasohora. Naravuze ngo nzagushaka tuganire umbwire ku bijyanye n'uburyo Imana iri kugukoreshamo, ndetse na bamwe muri bagenzi bawe b'abahanuzi bashobora kuba batanemerana, ariko kandi ugasanga nabo barahanura nyine, ariko bimwe banahanuye ntibisohore. Okay, nyine sinzi impamvu wenda ushaka ko ubwo buhanuzi aribwo tuganiraho, kandi gutambuka nyine bwaratambutse, ahubwo nyirizina ushaka kumbaza, ushaka kumva ubwo buhanuzi cyangwa hari icyo wenda wumva wambaza akaba aricyo nagusubiza? Njyewe wenda hari abakunzi bacu badukurikirana ku Imanzi TV badashobora kuba batarumvisha ubwo buhanuzi, ariko byaba byiza niba koko iyo message warayitambukije public, byaba byiza na hano ku Imanzi TV bagize uko bumva kuri ubwo buhanuzi, wenda n'izindi message Imana yagushisha mu kibazo Imana. Okay, rero buriya nkunda guca muri naciye kuri social media zigiye zitandukanye, ntambuze ubuhanuzi bwinshi, ahubwo wenda nimba warabukurikiranye, se wabukurikiranye se? Narebye agace njyewe. Ako warebye kavuga ngo iki? Ako narebye ni agace wari urimo uvuga ko umudamu witwa Garase w'umukozi w'Imana wakoze ubukwe mu ibanga rikomeye. Nanjye ubwanjye yarabimbwiye birantungura, ambwira ko yakoze ubukwe, ariko nyuma yaho uza kugaragara uhanura uvuga ko ubwo bukwe atari Imana yabukoze. Abikubwira se wari ubizi cyangwa ni ibintu byagaragaye utekereza ko ushobora kuba naba narahanuye ibyo nzi? Ntabyo nari nzi kuko yabimbwiye ntabizi. Reka mbanze ndirimbe, sibyo? Bene data nimwihangane mwicecekere, ntare yo mu muryango wa Yuda turangaje imbere, nubwo Satani yivugavuga uturwanirira, dore yaciye mu ibanga, yaciye igorogota amanukira mu gituro, ahingutse ikuzimu bayacakiye Satani, amwambura imfunguzo, kingura ibituro by'abera, bose barazuka none ubu bararuhutse, mwicecekere dore yaciye mu ibanga. Reka ndirimba kandi gace. Amagambo mubono hereye kera yahozeho, bacyubahiro n'abamashyari bamwishakira ndamo, hereye kera bahozeho, ariko ujya uzirikane herezo ry'abasokuruza. Ayiwe Daniyeli we, abakugambaniye barihe? Hangane Yohana we, uzava muri umusore, Imana twiringiye, Imana y'inyembaraga. Haleluya, amen. Ya korari uzahembaze hanyuma. Oya niba iyo ndirimbo ari yawe vuga tuyitere inkunga ijye muri studio. Uzambaze hanyuma uza numvishe ziri kumfasha. Numvishe ziri kumfasha naziri. Komerezaho nta kibazo. Hanyuma sibyo turarimbye tavuze ngo
amagambo mubona uhereye kera yahozeho bacyubahiro na ba mashari ndashaka gusubiza icyo uvuze ariko mpereye na bamwishakira ndamu uhereye kera bahozeho wabyumvishe ariko ujye uzirikana iherezo ry'abasokuruza abasokuruza ni bande wabyumvishe biri tugaragariza intwari zagiye zitubanziriza icyo nshatse kukubwira uravuze ngo kubahanuzi ntabwo nagiye kure ngo batemerana bamwe baganura ibintu ntibisohore wenda abandi se bakayahanura ibintu bigasohora impamvu hari ababeshya hari n'abavuga iby'ukuri wabyumvishe njyewe rero ntabwo nazaha kuri kamera nje kubeshya wabyumvishe dore ko nkunda kubwira abantu ko hari abantu kera twajyaga tuza kandi wenda hasanga umuntu yabaga yakwingenza ati ngwino utanga ubuhamya baravuga ngo wavuga ubuhamya ngo waje gusabiriza ntabwo rero njyewe nje gusabiriza wabyumvishe kabiri ugira amahirwe arasaba akabona n'abamuha sibyo reka manze no gushima Imana bitume nshima Imana kuko ubuha ntabwo naburaho abantu banze kera giterera umwana ku rutugu umwana niyaho abana batajya gutama abantu batajya gutama kumva na dodo akarima k'igikuru ubona nakoraga bari baranyamukiye inzara yarahadukubitiye najya nzano nakwitangira ubuhamya kandi bantume ngo ntange ubuhamya abantu batiyaje gusabiriza yitwaje umwana umunsi wa none umwana rero yabonye abaterankunga kandi ntabwo byaciye muri social media babyumvishe ye nahanuriye umuntu mubwira ko agiye kurongorwa n'umuzungu uzamubeshya akamanura ko azarongorwa n'umunyarwanda azabavangiwe wabyumvishe uyu munsi wa none yuriye indege yaragiye hanze wabyumvishe umwana wanjye rero yabonye abaterankunga biturutse kuko nahanuriye umuntu birasohora wabyumvishe nawe igihugu aherereyemo ndamushuhuje ntabwo ari igipindi uyu rero umwana wanjye yabonye abaterankunga bidatutse mu social media nkuko abantu bajya bavuga ngo twaje gusabiriza icyo nshatse kuvugaho ni iki ntabwo nshatse kuvuga ngo umuntu washaka gukora umuntu kumugisha ntakawukorere ahubwo nshaka kubwira abantu ngo birashoboka ko Imana yaca muri social media biranashoboka ko yaca no hirya no hino ikindi birashoboka ko Imana yaguha n'igihumbi ikaguha umugisha ukakizamukiraho nshimye Imana rero ko nta hantu kure Imana itakura umuntu nta n'ahantu kure kandi Imana itamugeza Imana ihe umugisha bose babireba kuko yaririmbye iyo ndirimbo bashiramo nayo magambo nayo yaramfashije nubwo no muri Bibiliya birimo kindi hari undi mukozi w'Imana mperutse kumva mu minsi batarafunga insengero arigisha ati nta hantu kure Imana itazamura umuntu nta n'ahantu kure Imana itamanura umuntu iryo naryo ryaramfashije wabyumvishe noneho hana we abyungamo aravuga ngo ni yica kandi kanakiza ishira kuzimu kandi kanakurayo wabyumvishe aravuga ngo ikeneye yarangiza kanakirura ariko ifata umuntu wari hanze k'umukungugu mu mwanda wavuze ngo amina ariko ikamuzamura yarangiza ikamwicazanya n'ibikomangoma iyo ni Imana yo kubaho wabyumvishe tushatse kuvuga rero nuko nimfashijwe reka ngaruka bwaje ndi no bwaje Imana irambwiye ngo garase kumva gutse kutanye gushaka garase ntabwo nzataha wabyumvishe sibyo kuba wenda narigeze mwumva muri social media bavuga ko ngo yatwaye umugabo ibyo biragenda birarangira wabyumvishe rero narindi gukora ikiganiro wabyumvishe hari nindi kuyitambutsa kuri Savana TV show sibyo ngiye kumva numva Imana irambwiye ngo ni ntangaze ko garase yakoze ubukwe mwibanga wabyumvishe ariko Imana irambwira ngo mubwire ngo nubwo yabukoze mwibanga akabihisha abantu wabyumvishe Imana ntabwo ubwo bukwe yabubonye n'urwo rugo ntabwo irurimo Imana imbwira ko ije kurusenya irambwira ngo imyaka myinshi ni imyaka 3
rukaba rutakiriho rwarahirimye. abantu bari gutera amabuye ku za garasi bayantera amabuye se kubera iki none? Reka nkubwize ukuri, nzavuga ibyo abantu bashaka ndeka kuvuga iby'Imana ishaka. Nese reka nkubaze ko igihe kimwe nigeze kujya mu rusengero rumwe, reka ndeke kuruvuga, ruri hano muzabatsinda kandi urusengero ruzwi ni n'amatora y'ibikomerezwa, ko banjyanye muri biro bakambwira batuvuga ibi n'ibi, nagera ku ruhimbi nkavuga iby'Imana yambwiye, bavuze ntabwo bazongera kuntumira, ntabwo byababayeho. Nyine ubundi hari abantu bakoresha ibintu bita amarangamutima, umuntu akumva ikintu kiravuzwe kandi Imana iravuze, ati kubera ko nkunda garasi akagufata nk'umwanzi akagutuka. Njye sinitaye ku bantuka, wabyumvishe, untutse njye navuze iby'Imana ishaka zeho. Umufaransa aravuze ngo zeho, njye nakoreye Imana, rero sinakoreye abantu, navuze iby'Imana imbwiye. ni ukuvuga ngo garase Imana yamuhaye imyaka 3 urugo rukaba rutakiriho. garase na Efuremu nimba ari Efuremu bari kumwe, njye simbizi, wabyumvishe. Njye kizima nuko Imana yambwiye ngo yakoze ubukwe mu ibanga, ariko urwo rugo Imana ije kurusenya. uwitwa Claude yarayamuvuzeho amakuru atari meza, bigaragaza ko Claude abazi ibintu byinshi, urumva, ariko wenda ashobora no kuba yarakurikiranye ubuhanuzi bwawe, ntawamenya. Ariko se kuko twibaze kandi tunasubira, kubera iki ubukwe bwabaye mu ibanga? Ni ukubera none se oya, ntabwo ari ukubera induru, ni ukubera ko nabo babizi ko bubakiye ku kinyoma. se garase yarasezeranye yarasezeranye mu murenge. None se nanjye reka nkubaze, umuntu yajya gukora ubukwe bwihishwa ubwo yarasezeranye mu murenge, ariko njye ibyo ntacyo mbiziho, wabyumvishe. Ariko nawe bibaza ubukwe bwa bwihishwa. muri aka kanya nje kuvuga kuri garase n'uburiganya n'ubwesikoro bwiwe, aho yesikurutse umudamu mu gihugu cya Canada. Umudamu amuha amafaranga, aya mafaranga yari amafaranga ya bizinesi, yo gukora bizinesi, kugira ngo abashe kuba, yabwiye garase ati ndashaka ko twakora bizinesi. aramubaza ati ese ukora iki? garase aramubwira ati umurimo wanjye ni ugusenga gusa. aramubwira ati iyo ndebye kuri video mbona ubyinana n'abantu batakarabye, benshi muri bo baba batakarabye. Ati iyo ndebye benshi muri bo ubona ko basa n'abatakarabye, abandi ubona basa n'ababa batameshe, abandi ubona ko baba bafite inzara yayindi yo mu magufa. Ati rero ndashaka ko dukorana bizinesi. Iyi bizinesi bamwe mu bo mukorana umurimo w'Imana mu rusengero bakaba bakora muri iyi bizinesi. Iyi bizinesi urabona yari yihe yatuma ashoramo amafaranga, hanyuma aya mafaranga yanjye ku buryo yajya abyara inyungu. uvugisha se cyangwa urahuze? uwo ni garase. ntacyo bitwaye. nagiraga ngo tugirane akaganiro katari kanini kandi katari na gatoya. uri mu bantu babaye hafi yanjye kandi mu byiza, kandi uri no mu bantu ntashobora gutera amabuye ibyo nshoboye n'ibyo nabakoreye. ndamya ndashidikanya ko umunsi ama amafaranga bwa mbere wari uri iwacu waharaye ibweramvura, kandi nawe ukarikodinge kuko urakamuha. yewe ntabwo ndi bukurikodinga, ariko wowe ndi kodinge. hanyuma ntekereza ko umunsi twicarana n'umudamu wawe twiga ku mushinga wo gukora, aribwo narinje kubunga wowe n'umudamu wawe, nkababwirane kugira ngo ibi bintu bibe neza. kandi dushaka turekeraho kugira ngo wabyumvishe ikiganiro Claude yakoze abantu bashaka kucyumva ni Ikaze TV Rwanda. ariko urumva ko garase umwe mu bakozi b'Imana ndetse bagiye banamenyekana cyane kuri social media, kandi uyu munsi aracyakorera Imana. ariko njye sininda kuri ibi ngibi Claude yavuze, kuba wenda hari umuntu yesikorotse n'ubwo ikiganiro tutacyumvishe cyose,
ariko ndatinda kuri ibi bintu bijyanye n'ubugarasa. reka nkubwire irangana nkupiye telefone uretse gato ndi mu kiganiro uretse gatoya cyangwa se ubikemure ndi mu kiganiro sawa kugira ngo wabyumvishe. dushingiye wenda reka dushingire ku byo Claude avuze ariko wenda nabyo tutabyobokaho cyane wabyumvishe ariko dushingiye ku bukwe bwa Garasi nubwo uri kunkoresha ikiganiro Garasi ni inshuti yawe sibyo ni inshuti yawe wagiye kubwirizayo cyangwa se no kuririmbayo kuko ndakuzi ko uri umukozi w'Imana uri umuhanuzi uri umuhanzi byose wabyumvishe rero Garasi uyu munsi wa none umuzi kundusha wabyumvishe ahubwo reka nkubaze ndetse hari n'amakuru mfite namenye wabyumvishe ko mu iminsi yaragiye kukutwara Uganda nyuma yahura mukatira ntabwo namukatiye nagize ikibazo ariko urumva ko amakuru nayamenye ahubwo wowe nanjye reka nkubaza ubwo bukwe noneho ko yagize ishyaka ryo gutwara Uganda mwubwo bukwe ko muri inshuti cyane mbizi yakadasohoka yaragutumiye ariko ntekereza yuko abantu benshi Garasi atabatumiye sinzi ikibazo cyabaye ibaza icyo kintu cyo kudatumira abantu wabyumvishe ibaza icyo kintu cyo kudatumira abantu nk'inshuti ye wajyaga kubyinayo wabyumvishe ugiye gukubitayo umuziki wabyumvishe urumva ubwo bukwe nta kinyoma kirimo deja noneho cyangwa se banza akavuga ko abantu cyane cyane ko bari bamaze iminsi bari mu itangazamakuru batubwira cyane bavuga ko Garasi umugabo w'abandi ikibazo urabizi ko byavuze bari byinshi nose wenda uvuze Efuremu numvaga ko bavuga ko afite abagore benshi hari n'abandi bagiye bagaragara abandi bagore bagiye bagaragara bagiye se bagaragara none hanyuma y'ibyo byose Efuremu yakoze divorce cyane ntabwo yari yarasezeranye none se yakoze divorce nanjye ubwo narenze ko ugiye kumakana ngo ntiyasezeranye hari video imwe namubonye ari kubwiriza kuri ADPR hariya munsi ya Kimironko ndahibagiwe wabyumvishe ariko uvuga ati nge ndi umugabo w'umugore n'abana banaba yambe n'impeta y'isezerano urumva mu bintu none ukumva bagiye gusezerana mu ibanga wabyumvishe rero impamvu wabikoze mu ibanga nuko wubakiye ku kinyoma wabyumvishe uzi uko n'ijambo rivuga usome muri Matayo ubutumwa bwiza bwa Yesu ko bwanditswe na Matayo ndumva ari ibice 7 ku murongo wa 24 havuga inzu yo ku rutare n'inzu yo ku musenyi wabyumvishe rero urugo rwa Garasi rwubakiye ku musenyi wabyumvishe biravuga ngo imvura iragwa imivu iratemba ngo byose byikubita kuri iyo nzu ngo kandi kugwa kwayo kwabaye kunini kubera iki kuko ari yubatse ku musenyi wabyumvishe iyo umwubatse agiye kubaka inzu ikomeye barabanza bagacukura icyo bita fondasiyo bagaterekamo amabuye bakakubitamo sima bakamenamo beto bakazamuriraho hejuru amatafari iyo nzu yubatse y'imvura ije niyo amazi agiye acengera mu mabuye ntabwo inzigwa ariko iyo nzu ari amatafari hari ukundi kuntu nabonye cyane cyane mu byaro bubaka inzu y'amatafari y'inkarakara bagaheramo hasi fondasiyo ari inkarakara iyo rero haje ibiza bihita binyuramo yanze gahita yikubita hasi byose bigahita bibyoneka bisayo nguko urugo rwa Garasi rero rwubatse uyu munsi wa none nuko rwubatse none se arega mujye muvuga ibintu ko biri mudaciye hirya ku ruhande nuko ngo tuziranye oya nimba ari ukuvugira Imana aka kanya aha
ntabwo nahaje nk'uje guhanura, naje nk'umutumirwa, ariko biba ngombwa ko mbaza kubwo buhanuzi abantu babyumve neza. Ntabwo ndi guhanura, narabihanuye byatambutse ahandi, ntabwo ari nashubije icyo wambajije. Ariko urwo rugo rwa Garasi nuko rumeze, wabyumvishe, wubatse ku musenyi wa kwawo, kuzaba nta rubiko, nta rubiko. Ni urwa mitiyo, ni urugo rwa mitiyo. bya mama Vanessa genda mu kanya kagaruka, ni nk'ibyo ngibyo, n'abandi ndetse twagiye tubona. na Garasi agiye kuzima, we na Garasi azazima. Biriya bintu bikurangiza nabi, ni uko nabivuga wabimvishe, ahubwo mvuga ukuntu Imana imbwiye, wabimvishe, tuvuga ibi ngibi Imana irambwiye, kandi abantu nabyemera kandi turavuganye, wabyumvishe. Abantu bazi kugira ngo kuvugana n'Imana no kubanza mbese ukabukora nabyo mu kwiyoberanya, wabimvishe. Hari umuntu udashaka kwemera ko yatsinzwe, ngo yemere uwo ari we, yemere intege nke, avuga ati nge nararangiye, yereke n'Imana uko ari, nirangiza izihere ikomeze ikore, wabyumvishe. Ngo yariyoberanyije, haba akimara kwiyoberanya abwira Yehoshafati ati ho genda wambaye nk'umwana, kuko yarafite umwami mugenzi we bajyanye mu Rwanda, wabyumvishe. Yehoshafati amwokeje igitutu, avuze induru ati reka sindahaba, wabyumvishe. Wari ku muntu uzi kurasarasa atazi niyo arasa, warafora apfa gufora, wabyumvishe. Ngo Imana umwambira ushorera ukatisha, uhita ugenda utikurira habo mu igare, aragumya yigira ndegabo. Uzi ikintu abantu bari kuzana muri iyi minsi, abahanuzi bagiye kuzira, abashumba bamwe na bamwe, kuko si bose nyakunda kuvuga ngo hari 7,000 Imana ibitse, yapfukamiye Bayali, wabyumvishe. Aragumya ararwana ati ndigabo nge narizi igiseke ndakizi, ngo gukirengarenga ngo umwuka urahera, wabyumvishe. Ariko nanone nsubiye inyuma gatoya, nta kundi kuntu habo yari kubigenza, kuko nawe yari yaraburiwe. Imana iramubwira ngo itkoreye mu muhanuzi, avuga ngo ahimbwa zarigatiye amaraso ya Naboti, wabyumvishe, niho nayawe zizayarigatira. Yagombaga gupfa rero zikayarigata, kuko ngo basunitse igare n'umurambo, igare bajya kuritunganyiriza ahimbwa zarigatiye amaraso ya Naboti na Yahabu, naho bayamennye, wabyumvishe. Rero hari abantu rero bagiye kuzapfa urwahabu. Mbese mukubwire sibyo, ubundi usibye ni nk'awacu ko ubundi simacana kuva ku bantu ngo nta muhanuzi guca igikuba bigacika, abantu bemera. Nubwo rimwe na rimwe twamuvuzaho, abantu twagiye tumva bakadutera amabuye, ibindi bikarangira agiye gereza. N'abagore bose bajya bamushirira ntagenda bemera. Umugore we umwe yabanye nawe ntabwo ari hani Gasaza, nturi umunyamakuru, ibi nkubwe bihagazeho, ntari hani Gasaza. Usibye no kumubona, ni uko umuntu aba yaragiye yicecekera. Twe twarasenganye, twabanye no mu cyumba cy'amasengesho, tuyoborwa n'uwo bita Gashyira kera, njye n'umugore we, sibyo. Ariko ntazi ko ari uwo muhanuzi, nawe amutuzi nk'ibi bya Garasi n'utwe biri kwishwa, ariko nyuma yaho bikazajya hagaragara. Niba ushaka amakuru ariko yatse Imana baramufite, ngaho nawe urabizi. Ayo makuru nayo kugishaho kuko ndavuze bajyayo none n'ikimenyimenyi, reka menye ibanga.
mfite amakuru ko ufite n'amavideo y'uwo mugore nubwo bisembu ndagira ngo numve ko bihakana n'amavideo y'urayafite muri telefone mwagiranye n'ikiganiro wanga kugisohora ariko urakibitse so umukozi w'Imana rero tugana ku musozo w'ikiganiro yego yandi magambo umuntu akikaragati yarakibirinduye akakibirindura kibirinduye dore ikintu bagomba gukora batazi ubundi bazize kwiyemera umuntu avuga ngo ngende umuhanuzi mfite amavuta yarananiranye baramuciye ati amavuta yanjye ari hejuru hari n'abahanuzi bavuga ko amavuta yaba ari hejuru y'abashumba ariko uvuga ko Sawuli yigeze bajya cyararenze bitagishobotse noneho nabwo agenda mu mafuti ni umupfumu yashatse ngo ashike Samweli nabwo urumva nta mana yari ari gukorera nguko abantu b'iyi minsi rero bateye ubundi ibyo byo kuvuga ngo ngende umuhanuzi ndi icyamamare agenda abantu basize ngo abadiyasipora ngo baranzi ngo abanyarwanda ngo baranzi ngo nabaye mu biterane runaka ngo nasengeye abantu babyumvishe nari umugabo ntago igihabwa intebe nimba utsinzwe emera ko utsinzwe ugende abakiri mu mwuka w'Imana bakurambike biganza gusengere wature wihane bagusabira imbabazi ku Mana bitabaye ibyo iherezo n'igihe no reka tugushimire urakoze cyane hari umuntu ushobora kwifuza kuvugana nawe ndagira ngo utangire gusaba telefone hanyuma unashimire twasenze nomero zanjye za telefone ni 0782 23 946 nubwo abantu babonye nitabye gatushi urabona mfite igikomere na hano kirahari abajura mu iminsi baranyambuye ariko hamwe no gusenga Imana ndabizi ko Imana igiye gushinzira mbona indi telefone amen.